Hahaha, ese ibi bintu muratekereza bizaba byagenda bite nibibasha kuba byamenyekana? Muratekereza bizaherera hehe, ko tubona ko James ndetse na Rehema bakomeje kugenda baryamana bwihishwe, kandi murabona ko bamaranye igihe kinini cyane bakundana bwihishwe, bigeze n'aho baryamana? Ese ibi bintu mama Ashirafu nabasha kuba yabimenya, cyangwa se Ashirafu akabimenya, muratekereza noneho atazishima kuba yarakoze ikintu cyiza cyo kuba yaranze Rehema, kuko azaba rwose amenye ko n'ubundi niyo amushaka yararabashatse indaya, dore ko aho mubona ko amaranye igihe na James, ndetse bamaze igihe bakundana bigeze no ku kigero cyo kuba baryamana? Murabona ko aba bantu bamaranye igihe kinini bakundana. Reka ngusabe, niba ugeze hano ari ubwa mbere, ukande subscribe ndetse ufungure n'inzogera kugira ngo upload zacu zijye zikugereraho ku gihe, dukomeze kugenda twiganirira kuri filime yacu Igeno Series, ibintu birushaho kuba byagenda neza, turushaho kugenda dusobanukirwa akantu ku kandi, ibintu birushaho kuba byagenda neza. Hano murabona ko James na Rehema bari bahuje urugwiro, murabibona ko bari bagiye no kuba basomana, ndetse barimo no guhoberana. Murabona ko ibintu byari bimeze neza, bari baryohewe, ibintu byari biryoshye cyane. Ese muratekereza bizaba byagenda bite nibibasha kuba byamenyekana, bakabasha kuba babavumbura? Bizagenda bite?